Mia, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Uri kubona ari ibiki? Urimo urareba ukabona ari ibiki? Ibi ni ibyaha byawe, njye nabuze bra yanjye. Kandi ndayikeneye nta wundi mukobwa w'umujuru uciritse nkawe uba muri uru rugo. Bra yawe iba mu myenda yanjye. None ninde waba wayitwaye ko nayibuze? Kandi kugira ngo ubone bra yawe ugomba gusuka imyenda hasi ukajya uyikandagira. Ntayisuka hasi uragira ngo bigende bite? Uburyo se ushakisha imyenda yanjye birenge byawe. Reko n'ubundi ibi ngibi ni imyanda. Ibi ni imyanda kubikoramo no kutabikoramo byose birasa. Sinzi ari imyanda kandi wabonye ko ari imyanda. Gira hano nshuti yanjye. Vana intoki zawe ariko nukanantoba. Toragura. Vana intoki zawe Neri wese wabitoraguye. Ubundi si ibi ni ibiki ko ari imyanda. Mia nyine. Ubundi kuva ryari nkubikirisuti. Kuva ryarumbe ikiriki. Ninde muntu wundi utagira umukoro muri urugo uretse wowe. Wirirwa uzenguruka wibambaje ahantu hose. Undi bambaza. Cyane. Buse ko nayo ngiye kwibambaza. Ugiye kunyibambaza mu buhe buryo? Mia urayitoragura. Ntayo ndi butoragure. Sinzi utari buyitoragura rero ndumva njye nawe tugiye guhangana. Mu buhe buryo? Nyuma yuko wabuze ikintu ukora wirirwa uza gutwara abagabo babandi aka kanya ugiye kwigirira ikintu ngarya ngo ugiye gukora iki? Tangiye kuzinga imyenda zinga rwose gira ikintu ukora. Hakuzko nakubashye cyane. Naratuje ugira ngo disi. Hano waje kuntwarira umugabo uraza hano urabanga wirirwa uzenguruka hano umugabo wandi. Ikintu kimwe nkumenyesha Neri nkumenyesha. Rwose nkumare n'amatsiko. Ntabwo uzigera wowe usinzira mu gihe cyose ngiye nkiri muzima. Ntabwo uzasinzira. Habe ni seconda. Uri Imana. Ntabwo nzasinzira wowe. Ndingewe Mia mu gihe utarafata umwanzuro wo gutumuka nanjye rero njyewe Neri. Ntabwo ibyo bintu bizanakunda. Ibyo bintu byumve neza ubishyire mu mutwe. Nyumva nanjye wowe Neri. Uri businzire mu gihe utaratoragura imyenda. Sha nanjye Mia. Sindi bwifate ngo nuname hano ngo bitoragure. Je nabuze bra yanjye urahangaho urasamye Neri. Dayawe. Uratoragura n'imyenda nawe toragura. Sheri. Narakwihanganiye. Wanza narakabije cyane. Urayitoragura ntayitoragura. Ntayitoragura arakorwa iki? Ubwo njye nayo tuhagaze hano. Ubwo niko bigiye kugenda kuko nanjye nturi bunyinjirane muri no tayitora. Ese we induru mufitano ni iki koko? Neri bigenze bite kandi? Suri kubona ibyakoze? Ibikize. Nose imyenda ni yande. Imyenda ni yanjye. Imyenda cyane yagize amatorosho ngarimo arashakamo braziwe. Biki? Niba braziwe zijya muri baga zanjye simbizi. Undi muntu ndara mu cyumba cyiwe ninde muntu wundi. Ntabwo ibyo byitayeho Mia ufite imicwani iciriritse. Sindi witoragure. Ndagira ngo nabikumenyesha ubishyire mu mutwe wawe. Uri kumva? Igihe wahere ibyo wigize. Sindi witoragure pe. Mia wose imyenda abandi hejuru yiki. Nayisohoye. Kubera iki bra yanjye nta wundi muntu. Kuyiga bibaza ngo ayikurebere. Kubera iki nayisohoye? Uyibonyemo se? Uyibonyemo? Ahubwo afite ahantu yayihisha. Wasanga subiza imyenda bra yawe ntayo wabonye ujye gushakira. Ayitoragure cyangwa bireke. Ese kintu kizagihari. Wahindutse gutyo. Ugamije iki saho? Wangije urashaka musaza wanjye nubwo bushinze ufite. Sininya kubikubwira Mia urabizi bishiti yanjye ariko ntago nkunda umuntu umeze gutyo. Uzwagira ngo wari kujya ngo bitagenda bite. Mwembi kugira ngo Mia uri gutuma nkwanga kurusha. Courage. Nta kibazo. Toragura imyenda y'abandi. Ayo ndi butoragura. Mia urayitwa cya usoke muri iyi. Sande sahari. Wagize Jean sinabumvishije se. Nimugerageze. Mwese nimugerageze noneho gaho tambuka. Suri
umugabo ntabikoze Miya ngato imyenda bagende ntabikoze wamuri tunagira ngo ngende nkorera kuri barani bamushwanira umuhungu kumva mwese tutamushwanye ndumva arakenyeye disi ndimo gusaba indaya ngo isoke ive mu rugo wowe uri no kumusohora mu tutari yawe harya wowe uri hano mwegiki ariko kuki ushaka kumba umwana mubi ntabwo wari umwana mwiza yego marayika angel komeza kuraje ikintu cyonyine navuze sindi witoragura Miya rero ikintu kiza gihari ugomba gutoragura imyenda y'abandi sindi witoragura nituza bugumyaho nirinjira mu nzu iyi myenda injira mu nzu neri Miya ushaka uko bigenza nawe mbwire n'ikindi kintu utaruzi nako reka tureke kubishyira mu bintu byinshi Miya injira mu nzu imyenda ndayitorera ariko umenyewe byose mba mbibona neza kare uri mu mafuti nta nisoni ngo gushaka kuba umugeni hano nuko kuntu uteye twari dushaka umukobwa umeze gutyo sinukuki kuki wiyorobekanye ni muri byo menye na mama nawe ababizi ngahinjira mama babizi wowe ndayitora ariko nyine umenye ko ibintu byose mba nabibonye kandi biranditse yazimye mani zinyarushatike winjira Chérie, vite. Ni karibu. Kumba mtishimiye. Rero umunaniro tu. Sawa. Sawa. Juste ça. Mais c'est bon. Ça non, c'est pas grave. Kandeni sazama. Nta kibazo. Meze. Mane yanjye. Meze neza wose. Sawa. Byabaye birebire. Kumbona se meze nk'umuntu ufite umunaniro biti. Wamuye amazi. Nywa amazi. Okay.
turi ahantu heza. Merci. Akira. Nonese. Ça va, mais c'était Fresh. très riche. Bari nyinshi kubera kugenda cyane nyine nzenguruka muri sikariya hoteli ibi byabaye byinshi. Byagenze bite se? Ngo kugarutse. Nyine biba ngombwa ko duhinduza itike ngo twongereye iminsi. Babongeraho iminsi? Yego nirakomeje kubura. Akuse niri bite? Ariko nzi byari byo. Nagerageje nashakije mu nshuti abavandimwe abantu nzi arakunda kugenda namubuze kandi ntabwo twamusiga. Ase mwamwaramenyesheje ribo? Ntabwo ibintu bari tubizi no muri bemenye bamufunga natwe bakadufungira. Icyo kibazo. Baby ko wishimye. Nuko ndi kumwe nawe. Oh, that's so sweet. Ndi kumwe nawe mbona ndishimye. Nanjye ariko ni gutyo. Urishimye. Ese undi wamunganiye? Ambyibaza ko utagiye ku kazi. Rero biramba numva ko twaganira ibintu byinshi mbona nta kintu kimwe nakubwiye. Njye uzantekereza ibintu mbe nzi ngo nanabikubwiye already. Ikize biri ko ndwaye. Nyine ndi kubaza impamvu utagiye ku kazi kandi kumvira Oya ndi muzima nubwo nsa nk'uwafunganye ariko ndi muzima. Kuba wabeshye ko urwaye? Oya mbeshye se kubera iki? Okay. No, ahubwo nafashe kakonje k'iminsi mikeya nk'ibyumweru nka bibiri. Yego. Seriously? Yeah. Uskuru numva nishimye? Kubera iki se? Nyine. Ngiye kusanga umuntu igihe ngushakiye. Bursa warambuze. Warambuze. Bibi warambuze. Okay, ndahari. Well, nafashe konje. Mbore ko ntari nabanje kubiguteguza cyangwa kubwira ariko hari ibintu maze bisimenya narabishe. Yego. Wahoma nta kibazo. Ndakumva ntabwo nabitinda ntabwo nabikubremengera kandi ndabizi ko impamvu bicishise nuko nabyo bikwiye. So twagiye tugana kenshi ukagenda umbwira ko hari ibintu kubangamiye iki n'iki ariko umuntu umaze kubona ko byafashe indi ntera. Ukwezi bizagenda bite? Ntawe uzi ukuntu ibintu bizagenda. Ni Imana nyine uzi ukuntu ibintu bizagenda. Cyangwa baramushimusa? Ntabwo ndi kubitekereza. Nimara kwemera neza nibwo nzatanga ikirego. Kuko sinibaza ukuntu umuntu abura turi mu gihugu cyiza gifite amahoro. Ese ubwo wakibaza gute umukobwa mukuru kuri telefone iminsi ingana gutya? Cyangwa Nelly yabikoze bishaka kugira ngo abateshe umutwe. Wenda ari nko ku nshuti ze yayikuye yabishaka. Asanzwe ari umukobwa w'iseri. Nta brag cyangwa ibintu by'imikino ajya akora. Ese byagenze biti? Kandi akumva ntabwo wafata isafari ngo ugende ataraboneka. Turamutse duhaguze tukagenda twazagaruka hashize imyaka 5. Imyaka 5 rero utazi ahantu Nelly ni ikibazo. Byibura na telefone yiza ko yari ro mukaba muri kone. Kuva wa munsi sindakoza n'icupa ku munwa. Sigiye amazi kuva ku munsi wa mbere kugera ku wa nyuma y'icyumweru. Ndazinguruka ndakata nta makuru mbona. Ariko reka mubaze, nta nshuti ye waba uzi
baba bari in touch cyane ku buryo wamubaza amakuru ye. ndamuzi n'ahantu yitwa twaramusize tujya kumushakira tukamubura. None se nta kuntu mwamubaza amakuru ye? Turabaza nyine bavuga ko tigeze bamubona warenza iki. Ubwo ntago ari hari nyine afite ahandi hantu hitwe tutazi. Byibuze naboneka azaduhamagara ntako ntagerageje. Ese ubwo umuntu twasize ntakimenya ubu nibwo atangiye kubura. Ibintu rero bikomeje kuza nk'urujijo rwinshi. Ariko ntubitindire umeze utese. Shabo ntabwo nabura kubitindaho. Ndi n'ibyangira kandi igomba kutinda nabyo. Byangira famiye na mama. Ndabizi ko bikabije. Wa ntitujye muri detail kuko ndabizi maje kumenya byinshi bibera mu rugo. So nafashe umwanzuro ko ngiye gufata konji ibyo bintu nkaza nkabikemura kujya ku murongo. Kuko nubwo wenda utaba open mu bwingire clearly ntabwo natuma urukundo rw'ubuzima bwanjye ruhora ruhangayitse. Nanjye ntaho nirukanka hirya no hino ndi gushaka amaramo. Baby, it's okay. Nukuri meze neza. No, it's not okay. But it is. No. Nimba nameze neza nshaka kumera neza kurushaho. Okay. Yeah. Ibyo nanjye mba mbikeneye ntabwo nakubona ngo mbikeneye. Ariko nanone naguhagarika akazi kawe kuyera. No, ntabwo nagahagaritse no simba nemereye konje n'ubundi. Okay, as long as nta kintu byica. Nta na gito. Urabizi ko rwose. Rero ubu nuko byenjoying. Gwero no muze dusohoka. Mbere na mbere habanza akazi nako habanza wowe. Agakurikira akazi. Baby. Sorry. Urabanza rigana nagufite ntabwo na performing neza mu kazi. Umfasha mu bwawe umuntu ubanza I know bimbeshya. Nuko ndi hano. Mu buzima bwawe umuntu ubanza muri mama wawe. No mama ndamwubaha. Oh baby ndakubuze I know you. Ndabizi ko nta muntu ni wowe ubanza. Ibaze ko utajya umbwira amagambo bidasize mu mama. Barga. It's okay baby. Nanjye nkunda mama wanjye ndabyumva. Umubyeyi umuntu ni ikintu gikomeye. Baby mama yarampangayikeye kuva I know. That's why rwose ndi na proud yabyo kuba umukunda kuko niba umukunda kuri sobanuye ko nanjye unkunda. Ndakunda cyane. Ntabwo nari kuzana amato. Nanjye ngomba kubijyamo kubera yuko ndi sheri wawe. Ntabwo wahangayika nyine ngo nanjye mbe ndaho ngaho ntera hagati muri ryinyo. Ugomba kurenzaho nyine sometimes ariko uri mu cyano heza wa. Merci. Nta kintu atwaye. Ntabwo sinzanga kuya amafaranga. Ndakora. Kora gusa cyangwa saving. Ndakora ndasavinga. Byose nyine. Okay, so nagomba kubona ahantu heza. Kintu nagira ngo usabe muri minsi ngo nyine mbe ndi hano ko niho hegere ahantu hose ndi gutrasiza njya kumushakira. Minsi mike ko ndiko ari amakuru nabona kuri we ibintu bikagenda neza. Uri hano? Njya tubireke. Ahubwo ikintu njya tuganireho. So njya ngo ndi hano muri iyi minsi kubera ko niho ndi gushakira muri ino quartier tu. Muri quartier. Navuze mbeje hano turi kumwe. Benyoroye nanjye kumushakisha umwanya kwandi kuri hotel. Nta kibazo sheri. Asubwo ko ari ibyo uri kwesaba. Ni ngombwa. Ese namenya naje bitenga na gutinyini wawe. Oya nta kibazo. Isanzure wumve ko nyine uri mu rugo nta kibazo. Ntabwo ugomba kubinsaba. Okay. Merci. Merci aussi. Ndamaze cyane nyine kubera kuzenguruka umuvandimwe wari ikintu gikomeye urabizi. Yeah. That's all. Mama we pressure kongera kabije. I know, birumvikana. Nk'umubyeyi nyine nta mahoro afite. Ariko uramwana kugira umukenya kandi nawe yihemukira tu. Ubwo umuntu akaba yarazamutse afite n'ibindi arimo arakora ariko nta kundi icya mbere ni uko tutazakira amakuru mabi. Icya mbere ni uko nshaka ko ari muzima. Ko amakuru mabi abaye yabimenya nyine. Twabimenya twese. Ahubwo se sheri ntukeneye gukora dushe nkakwereka n'icyumba ukiramo. Nta kibazo. Umwanya ukanaruhuka. Nta kibazo rwose. Okay. Ngwino bakwereka. cyane ko twabyumva.
Yeah, so ngiye kubanza nkemura ibyo bibazo bya hano mu rugo hanyuma ndashaka no guta profita kujya kuvugura inzu ya mukecuru wenda yabyatuma wenda ashaka no gusubirayo. So ndashaka guprofita nayo nkayivugurura bikajya ku ruhande nashize ahubwo ndakwandura tifubitse. It's okay. Biturutse kuri wowe nta kibazo. Shaho. Ya so ndashaka kugenda kavugura inzu ya mukecuru ikava mu nzira nkakemura ibibazo biri hano mu rugo. Ikindi na profita none twabona umwanya twenyine nta rwasira nta natudiranje tukaza tugenda tukaba turi kwibere kumwe kwa Kevin tukirwe tukaza kugaruka mu ngoro. I know. Thank you. Thank you for your time. I know, right? Nukuri I can wait kuba ndi guspendinga na time nawe wenyine twenyine nta stressing urasura mu kazi ingero uzajya mu kazi. Baby ikibazo cyawe uzajya inzara kwa Kevin. ntabwo nagutekeraga mu matarazi. No urabizi ariko sinzi impamvu iri hari udashaka. Hariya mba ndi njyenyine. Okay. So ubwo rero turaza gutangira kujya kwirirwa hariya. Yeah. Vicky, tukiramo wanuza. Vicky waje gusinzira hano. Ndebere. Nkuru ibintu kumura nibi. Nongerese. Shunga ndebere. Zibugamije iki? Bitese. Ni byiza. Meze neza. Ndakomeye. Kuri gusinzira mu kazi. Kanje ariko. Vicky. Kangute mushire. Ubundi ni Eko ubundi ubwenge we waranabubuze kabisa. Urabivuga hekire. Sima gutayemo sininshuti yawe. Undi miya ni we wanje. Ni we wanje nukuri kose. Tudaciye kure tutagiye hirya no hino Nelly. Gaye shuza narabe ko bajanga ko bembwiye. Ariko ubona Nelly nariho mubona Nelly. Singwa ya 5. Oya rero urabura merci beaucoup kabisa. Ngaho mbwira. Ushaka iki? Nelly yagenda sangaye. Agaruka sangaye. Nelly. Niwe byagendaga mu gitondo saa 2. Saa 2 mba nabyutse witangira kubeshya. Ubyuka saa 3. Je ndabarebaga mweze nk'abamenyi. Ubyukaga saa 3 nirakabyuka saa 8 n'igice akagenda saa 2. Je nawe ubyukaga mbere ninde? Agaruka sangaye. Ugaruka. Ko nawe kwirukanga. Nyine bwira. Sase ngo 5 ase Vicky. Uyuragize da kandida. Burya Imana isumba Yesu. Gasharinga. No kuri kose. Agaruka sangaye se. Ubaruta bose. Nelly. Nelly wa undi Nelly umwe munini mwiza. Agaruka saa 12 agenda saa 2 akagaruka saa 12 ziba saa 12 agomba nicaye muri salo Vicky utangiye kumbe kimereza 5 byanjye tubizi byanjye none gukuri manganya mereze nyigo nyine Nelly atinda guta icyo kintu ni ikintu twese tuzi mbwira ahubwo atasanga kuko ataha twavuye no kumeza atasanga kamubyiza ukuri buri uburyo umuntu ukumenyeye inda abaga kazi ni wawe ngabwira Nelly abigendaga saa 2 mu gitondo akagaruka saa 2 ziba za mugoroba Vicky ndakuvuna Ntuzibone nayo ngubwire ngo ibaze kugukubita nkana kwaka amafaranga naguhaye urumva ari byo ushaka oya saa 2 ntabwo tuba turi kumwe muri salo kana wa muri manganyisha iyo uje kureba filime ntabwo uzi saa 2 buranzaga kureba burere ko nkoreke Nelly azaga saa 2 nkamanza namufungurira taganyuraga muri salo anyuraga inyuma ntanamenye ntabwo wamenye nguri kose ariko agenda saa 2 akagaruka saa 2 ahubwo ikibazo nukagera gana kavuga ati ntabwo nshaka kunyura he kuri salo manganya buretse agenda saa 2 akagaruka saa 2 gute so saa 2 agendaga saa 2 za mu gitondo agaruka saa 2 za nimugoroba ahubwo ikibazo kibagaho iyo ageze hano yangaga kunyura he
kuri saba kuri saba kajya kunyura mu oya gikari kazenguruka cyangwa akambwira ngo kuri gate ndamufungurira okay nijyambwa ati genda urebe mu gikari ko nta muntu uhari arabanza akavuga ngo ucunge ko mu gikari nta muntu ko nta muntu uhari aba yambaye gute ni muzi ko numugenda kamwambaye ibintu bigize muri iyo biba abakobwa uriyanira ubona atari indaya ubu nabibwirwa ni ariko ubona ariyo bitewe n'ukuntu yambara nzi ko mwese mwambaraga ubuntu bumeze kimwe oya nawe uri indaya ese nyetsa nawe ngiye nambara nkawe si utangiye kumenyera wa gicucu nyumvire undebere hereza ibyanjye bitanu nangwa amakuru twari neza rero cyangwa agiye nk'uyakwaka oya ariko kuvuga ngo ni indaya wenda rero noneho ikintu nzajya nkubaza cyose nzajya nguha ibiceri sibyo nzajya ngutamo ikintu cyose nzajya umenya muri uru rugo ujye ukimbwira niri nagenda umbwire nagaruka umbwire nazajya nakubwira ngo ujye kumucungira mu gikari ngo urebe ko nta muntu hari ujye umbwira sibyo ahubwo ako kantu kandi nawe nta kintu ampa ahubwo wowe kubera ko umpaye akantu neri gusa nangwa ndasa n'ije ndakubwira uyu sande mwihorere sande rega n'umugabo wanjye nagize ngo nje ndakubwira n'amashoza nangwa ni dore yaragiye dore yaratashe ujya ndashaka wa wundi iryo ndaya ngo ni hayi n'ubuzina bwe mba ni neri ngo ujye umbwira ibintu byose sibyo ndakubwira gafata chance ubundi ni wowe muntu wanje kamengiye mu miki kandi sante sana kabisa kabisa urakoze Repo. Yeah. Bite. So. Sava. Umeze neza? Yego. Imureba bya filime byawe. Ese kuki ukunda kureba filime ziteye ubwoba? Nizo nkunda. Wese nagusukunda? Oya jya nta wundi ibintu biteye ubwoba. Ujye ugerageza ugashyiramo na filime zituje. Oya, izo nizo nziza. Okay. Gusa nyine icyo nshaka kukubwira muri iyi minsi gabanya nyine kureba bino bifilime biteye ubwoba ushyiramo udufilime dutuje turomantike sibyo romantike ni izawe njye ni kubwira tuno tuntu ese ko mbona wishimiye umunsi kutari kumvira ukomeza wisekeshwa ureba muri telefoni wisekeshwa nyine reka nkubwire uribuka wa mu boyfriend wanjye wo ku ishuri nakubwiye si umwibuka ntabwo surprise wa wundi surprise ya shokora noneho se yaguhaye surprise agiye kuza kunsura agiye kuza kundeba agiye kuza kunsura urabona ko iruhuko rigiye kurangira kandi niba ndagira ngo tuzasubire ku ishuri hasi no mu rugo tunabonanye kubera ko ngiye urabizi ko batakemera ko nsohoka ngiye kureba umuhungu ahubwo uze kuza kubasuhuza ubu rero niyo mpamvu washyushye ariko nkayoberwa impamvu ati ataraza wabyutse kandi ubundi wajya kubyuka saa munani uritegura ibintu byose sinzi ngo ni wowe ubu wanatetse breakfast mu gitondo utetse icyayi ahubwo mbwira wowe ko bizi ni iki kintu umuntu akorera sheri wagiye kuza ese mbwira ubusa namenya gute njye namenya gute ko sande twirirwa none se wowe mbere ujya ku rugo mbere ujya bakuganiriza ese ubwo turaganira ikintu turabumva hoya nasi kungana na satoro wanyumva sinjya mbasanga se mwicaye ahubwo kubera yuko njyewe nifite isoni ahubwo nyine wose kuza bituza n'inkuru nahagera ndahita nkwamagana isoni isiteye ubwoba wesha ujye ugerageza ushyiremo basi izitoshe ni ukubera ko ugira ubwoba niyo mpamvu oya ntabwo ari ukubera ko ngira ubwoba ni ukubera umushyitsi dufite agakunda ibintu bisakuza ubwoba sibyo kujya ugerageza ugashyiramo utuntu dutoshe naza uzambwira mpite nyine mpindura ni amakuru nari nkwaye ubwo nari bumenyesheje mbere nubona yinjiye muri salo nyine nawe uzamenye ko nakuriye urwara mbere none semesita handi
meze neza. Nzego. Wariye? Nariye mvana na wese. Sure. Oya mazego. Meze neza. Kwa nkoye amazi kandi arije n'amata. Bise ko ndakunda kurya. Gusa nyine nawe amata. Nkoye amata? Yego. Nafashe n'imbuto. Okay. Urangije za kuri filime. Shaka gukunda filime wakana. Ndayikunda mva nawe urabizi ariko. Kunda filime pe. Nusimize biti. Nari meze neza. Umva wansize mu buriri niryamye. Nari naniwe pe. Navuye mu kazi nenze. Nzabirana gusa kunaniwe. Banaje kura nyine TV tu. Filime ariko kureba ni nziza. Rero nyine nkuko nabikubwiye urebe filime zituje zidasakuza nyine rwa rusaku rwawe rugabanye kubera umushyitsi sibyo? Okay. Andi makuru se nta makuru hano muri quartier kwa barandrodi abakobwa duturanye cyane ntabwo ujya uvugana nabo? Ntabwo njya nkunda kuganira nabo gusa nyine nibisanzwe. Ejo ndi baramamagaye bansaba ko tujya gusangira nabo nyine mbabwira ko umunsi twe twasohotse tuvuga ko twasohotse. Ariko nta kibazo n'abana beza randirodi wacu n'umwana mwiza niba ajya gukenera ujye ugenda nyine usangire nawe nta kibazo n'abana beza. Hari igihe dusangira lunch mu rugo iwabo najyongeye nyine tujyana. None se sisi uriya tipe amaze iminsi birangaha bimeze biti yaje kureba wowe hari ibindi bintu byamuzanye? Okay. Uriya mutipe rero ni boyfriend wanjye. Ngira ngo wenda nyine nawe uri umuntu mukuru sibwo nta n'ikintu wahita wibwira. Njya mbibona ariko nyine amaze igihe kinini. Amaze igihe kinini nyine ari hano muri iyi minsi. Okay. Nta byinshi ariko nyine ari hano muri iyi minsi turi kumwe afite igihe gito ntabwo azatinda cyane. Okay. Boyfriend wanjye nakumwubaha. Okay. Sibyo? Kumwubaha wabona aje kwicara muri SADICK ya filime kagabanya volume ugashyiramo udufilime twiza pana za zindi ushyiramo ziteye ubwoba nkarara ntera imigeri. Wapi? Okay, sheri nta kibazo. Ngaho komeza urebe movie reka nanjye nshaka ikintu nshyira mu nda. Ndashonje. Thank you. Sawa. Enjoy. Thank you. gusa ataramutse aje gusa ukuntu sande yanseka. It's okay. Yamuseka gute? Yanseka sande. Okay. Wese utamutse nsangana. Sema ko muri bakuru. Ngiye yanse. Nese wewe ufite 18 uri 18 now. Ko nta rwo yanansekaga. Sande nta rwo yananseka gusa ushira wanjye ari seriye. Nyine nagari bogari. Shajyaze mfite amatsiko ngiye kumureba kuko umuntu wabwiye ngo umuntu wagoye shokora ngo mu kigo cyose Mu kigo cyose shokora. Muri rero. Ewana ndashaka kumureba umuntu wasajije password. Hangate Baramunda ariko. Baramunda ndashaka kumureba. Nagashobora na baramunda. Urabizi neza? Are you sure? Baramunda. Ese atankunda yakemera kuza kunsura mu rugo. Kuri mu rusaha utamukunda ukajya kumusura wabo. Pasi ibyo tubyihorera. Ni kwicara no bare. Niba umukunda nakaba gukunda. That's okay. That's good. Ahubwo sande se ko umumagara mu kazi cyane bivuye ku kazi kugira gatabusa. Ego. Sande n'akayazi. Umusheri wanjye. Nsande naguseka nyine tuzafatanya. Ngiye nawe tuzafatanya unanye mubwiruze turi kumwe nose umuserereza. Sande se yewe yagira isoni. Ntabwo yagira isoni. Ariko sundi wazigirira iki? Ako nari ubundi sarabatse kirishimye wagerise. Ni mwiza. Nta nubwo ari umwana nyine ako ntabwo ari sere cyane ariko bayihagazeho n'undi y'abanyeshuri. Yari ariko agomba kugaragara imbere ya girlfriend we. Ako nta kintu bitwaye nose nta nashakaze kumundi. Ese kufite ubwoba ngo nashakana. Ufite ubwoba uri kwibaza ikindi kintu.
ikintu umuntu yatekera shiriwe cyane cyane. Okay, usikintu basakunda kuri. Ntacyo ese ko tuba turi ku ishuri Ese ntabwo kumenya mugana kuri telefone turavugana ariko ese muvuganye ntabwo ushaka kumaza gukunda bose abanyeshuri twese dukunda amafiriti n'inyama byonyine oya hari abantu batakunda gutya twese kuko tuba tugiye gusubira ku ishuri tubirya nk'abikiza ubwo nyine bari byo nta mutekera se nyine nasi ifite nayishobora ntabwo nayishobora Usikaribwo nibutse kutazi guteka oya ntabwo ari uko nabizi ahubwo nuko natarabimenya neza ku buryo nahita mbimutekera ndagufasha urafasha njye kutekera ndavuga ko ari njye bitetse ariko it's okay ndavuga ko ari njye bitetse kugira atanse ubwo mvuga ati nagutekera ndazi gutekera shit azaze nditware cyageze ahubwo kuko muramufasha ariko araza nimugoroba mama se yagiye araza nimugoroba reka rero ngende nkomeze ngire nanitegure neza utundi turongo tutakwishyiraho mva nawe wowe se kubikora ahubwo wowe uhita ujya guhaha numara kubabwira nzagufasha nta kibazo sibyo Nelly. Sugar. Yeah. It's you. Oh my god. Hi. Esse mês? Oh my god. Ni wowe? Igiye kwese. Biteze. Sugar mu Rwanda? Yeah. Naragarutse baraye. Biteze. Ni sawa. Ameze neza. Nize neza. Ese Sugar kubera barambwiye ngo ntabwo kiba mu Rwanda usigaye ubaye. Cyane naragiye. Ega niyo mpamvu twaburanye. Naragiye BJ nari ndi Bujumbura. Hari ibintu nari nagiyemo by'ama formation après nza kugaruka maze kubona agakapito nyine gake gake ndikubona narabyibushe nagarukoye narabyibushe Sugar ngiye uzkuningiro dore ukanunga narabyibushe njye nandwe mu bantu natekereza ko nahura nabo kurimo pe umve ko ahubwo ubungubu aribwo navuga yuko ndiko ndabyuma naragiye ndahera sinari iki nisi kuvuga urasa neza sheri nukuri urasa neza ase mana yanje babarira noneho abagabo barakuntwaye ibyo nawe ase ko wanje kuva kera ubuse ni iki nese reka nkubaze mbwira habe no kunyandikira habe Instagram WhatsApp no uzi kugira ikintu naragiye mva kuri social media zose burya uziko na number itabagaho zose naragenda ziva ngo byo formation yamaze honyine 4 mois ariko muri zo 4 mois sinari ngisohoka abantu se Sugar wamushyize kumbe nahabwe aho nagiye ntubizi ntuzi ukuntu byagiye bigenze wewe njyewe nari kumenya gute ntazi n'ahantu wari ugiye warambwiye se ujya kugenda warandakaje ariko kijya gihe ariko ntaco byatwaye byaje guhera ntakibaza kubigaruka hivyo uziko nakirana nimero yawe uraza kumana nimero yawe wumve ko ibintu byavumberanye ntabwo ujye wemera amakosa yawe still now dore sidayetse kwemera gute ariko amafoto y'umugabo nibwo buryo ni ukuri pe ahubwo se waragiye urabura nimero ibiki ndageraho cyangwa Sugar warashatse wagiye reka use namukura ariko nayo nari ntegereje ngewe ukuri njye ubu rero narafashwe ewana njye ubu nsigaye mfite boyfriend nyitaho makeya witonda mana yanjye nta kintu na kimwe namushinja ni marayika yigendera naratomboye pe ndumva ari byiza kabisa ni ukuri ahubwo se wowe njye numvaga uko waba warashatse
ariko ndakubwira burya bizaza tu ariko nta kibazo nizere ko mwebwe mumeze neza sha ndashima Imana None se? ubu nyitayeho gusa nashima iki gihe okay ni iki ushaka ndagufasha ubundi ahubwo nashaka ice cream ice cream ariko ni ukuri ariko twe twaje n'igihe tutabonana ni ukuri pe wambwira iyo ushaka ko ndagufasha mino butterscotch ni uyivange neza vanilla ahubwo se kutambwiye iki ushaka ko nkubwira kindi ibyo ngibyo ko numva ngo warihuse cyane kuko utantegereje kubizi neza ko twari twarakubonye ko yewe gutegereza nazo aho wagiye nsigaye ko gutegereza muwe buryo mbabarira umbwiye nawe iyo urambabaje reka nkubwize ukuri niba ari ikintu kimbabaje ni ico kuko jewe nawe urabizwa na kintu twapfuye niba ari ikintu ca mbere kimbabaje ni ico oya ngiye reka nkubwize ukuri sinigeze no gushaka ariko nari numva igihe Imana izampera ibintu nawe nzaba ndagufite umva mubwire mana shuga windakarira njye wagiye utabwiye ahantu ugiye ntacyo okay mama muri teka ntabwo ushobora kwigira hano kubera iki good narindi gusa nyine ubundi ahubwo ndanagutumira mfite mariage kuba mwana nzabigemo sibyo ariko urabizi ko njye nta kindi kintu dupfa basi uzagaruke nta kibazo sinabura byose nyine oya shuga ese kumeruka witonda byaje kugenda gute ahubwo se wowe wabonye witonda ko nari nzi ko ari je umuntu atari witonda shuga siko utagihinduka nahinduka gute wowe urumva uri ntacyo wawe wakoze nizere ko muzagaruka it's okay ahubwo nshyira amakoro kuki wari ugikoze ibyo byose utabwiye kubizi ko twari twarumvikanye ko nta kindi kintu shuga njye nawe tuzahindura uhari ntabwo nagombaga kwicara ngo utegereze shuga ntabwo nari ndi imana ngo ntekereze ngo uri hano uri muri bino numvaga ko ngo ngiye ko warashatse nari nzi ko umugore ufite umugore sorry cyangwa nanjye namwemera ariko uwo nari nshaka ari wowe okay I'm sorry byararangiye ntunagira ukabindura gusa nyine amafaranga yawe ndetse twaba inshuti sawa mwakoze yeah we will be okay we will be sure sawa rero witeho thank you for coming ahubwo sorry manimero yawe ubona ukuntu nzakohereza invitation yawe cyane ugomba kunaheruka zaramutwerera reka twabaye inshuti nziza after all kuba ntabwo tutagikundana byari inshuti kuba tutagikundana ntabwo bisa neza ko tutaba inshuti ariko nta kibazo thank you welcome have a nice day Bebe, Baby. Gusa ndibiki kuri kumumangira wowe. tabeshye ahe. Nusibite kumumangira. Nayinje ngo twongane. Wowe ndakongera ikintu kimwe. Ese waje twavugana. Ako si ubuzima. Nyine twavugana. Please. Uri mu biki? Si bebe simfite uburenganzira bwo kogana n'umugabo wanjye. Simfite ubwo burenganzira. Kuva ryari sinjye n'umugabo wawe? Nahise uri umugabo wanjye. Hakurya uba muzima muri wowe? Ese ko twafatana tukogana hari ikintu Bogana nande se? Jyewe nawe. Waje ukajya muri piscine se ushaka kugana n'abantu? Ese ko cyora n'umushi. Hakurya ufata n'akanya gato byiza ugatekereza cyangwa ubwonko bwawe bukoresha bari kugusuka gusa. Ubu uraje urakomanze ngo tujyane muri douche. Reka nangize muri nanero nshaka.
se wagiye wihangana ntabwo ushobora tuganira hano hari dushe zingahe wabuze hano wogera nese uretse tukogana byago wogana nandi ariko kuko habaye iki yewe nawe kugira ngo ugende biteze n'umugabo wanjye hasuri muzima ndi muzima cyane nese urabona ntari muzima rigamba ngomba gufata inshingano zanjye nk'umugore wawe Mia nakwihanije inshuro zingahe utari muzima be na gato please don't touch me ndakwiyamye hano waretse Mia wandekura Mia wandekura ndavuze ngo ndekura ubundi urumva cyangwa ntabwo wumva ibi nakwihanije inshuro zingahe ese kuki tutari Mia wigeze ndakurambiwe pe nese ndambiwe kubera urarengera ese nitwaye nabi kugusaba ko tujyana muri dushe ni icyaha nkoze ariko ni gute umukobwa nkawe koko akora ibintu ukagira ngo ntagire ubwenge na gato uranibaza iki nese ko ndi gusaba umugabo wanjye ko twogana nibwo bwenge buke umugore ku wandi ngende umugabo wawe kuva ryari kuva kera Nashakanye nawe kuva ryari? ababyeyi bacu babyemeye ko uri umugabo wawe ibi ujya kubibwira ababyeyi bawe bikakunsakuriza uri kumva mama hano nikore ibyo nkora nese ubu mami wawe ntabwo abizi ubu se ubu ngubu nzajya mami mbikwiye wanjye si bivuze iki se wagira kumera gutyo Mia narakwihanganiye se sande nzakora iki? listen to me I'm tired of you Baby, come on. Mia ndagukubita maje kukurambirwa Mia maje kukurambirwa uri kumva nzakubwira inshuro zingahe kugira ngo se unyumve uragira ngo nzakora iki mu by'ukuri nzakora Mia iki ushaka ko bamfunga Mia twumvikane ndakwiyamye uri kunyumva nimba muzi icyo ukora genda utumuke ugende ushaka iyo ujya akantu gato ko agaki gatoya wajya wajya ukagasaba abo ubonye mu muhanda nimba uzi icyo ukora nese ngiye kubisaba no mu muhanda gute kandi ngo ufite uri umugabo wanjye ntabwo ndi umugabo wawe nese uri umugabo wawe ntega amatwi kuko unyumve ndaje kurambirwa ndambiwe kuba nice to you uri kumva ntabwo wajya amatwi yawe wavuniyemo ibiki waba mwiza kurinde nanjye njye ukwiye nanjye njye ukwiye ndabikwiye Soni. ese ntabwo ubizi ko ngiye mbikwiye Mia si uzi ko nataye Mia reka nkubwize ukuri usanga waretse mutanyitondera ejo ntabwo yari muri iyo nzu urinyumva uri kunyumva ndakurambiwe kabisa ushobora kuvuga nabi ko bitakora ubu se ngubu urabona igihe wampereye bebe waretse si kuki ufite umutima mubi hani bebe